Hari tariki 21 z'ukwezi kwa karindwi nibwo umugabo witwaga Jean Marie Vianney warutuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu haje kumenyekana amakuru ko yitabye Imana, bikaba byaraje kurangira umurambo wa nyakwigendera utwawe n'inzego z'umutekano ukajya gukorerwa isuzumwa kugira ngo amenyekane icyamuhitanye, nk'uko bamwe mu bavandimwe be basobanura iby'iki kibazo. Turaha ngaha dushaka ikintu cishe Jean Marie. None se muri kukibariza ngaha? Twakibarije kuri polisi. Tumaze kukibariza kuri polisi, polisi isa nkaho iri yindime byiri. Indime byiri nise. Ubwa mbere baratubwiye ngo umurambo uri Kacyiru. Turagenda tugeze Kacyiru umurambo turawubura. Turagaruka. Tugeze hano kuri polisi tubabwira ko umurambo twawubuze. Umugore we uhari ari we wari umugore w'abatari batandukana, bamubwira ko umurambo washinguwe. Mpagarara mbabwira ndi uwo muntu washinguwe umurambo arawutaburura, kuko apfuye ari umugabo, ntabwo apfuye ari imbobo. Igihe kigeze umupolisi araza umugenza cyaha arambwira ngo garuka twumvikane umurambo uri Kacyiru, subirayo, yapfuye kuri 21. Amaze iminsi 26 muri Moruge Kacyiru. Twageze naho tujya gushakira kuri ribu ya polisi, bwa mbere babanza kutubwira yuko yapfuye yanashyinguwe. Kabiri dukoze umwigararambyo batubwira yuko ari Kacyiru, bamugejeje kuri 27. Giye kuri 27 mu gitabo turamubura, maze batubwira tugarutse batubwira yuko ari kuri 21. Uko kwivuguruza rero gutandukanye kwa polisi yakiriye umurambo na ribu ya Kagugu, dukeka yuko bafitanye ubufatanye cyaha ndetse n'uwo mugore wahoze ari uwanyakwigendera witwa Mama Rusi. Uyu wapfuye ni marume, yajyaga azi cyangwa akakodesha amasambu yiwe, ariko umugore wiwe yaragiye anyura ku ruhande akodesha amasambu ejo bundi akodesha amasambu ari Cyangugu mu ibanga. Ibyo bigaragara yuko rero yari amaze kumenya yuko umugabo wiwe yapfuye. Icyo dukeka ni uko umuntu yapfuye ku itariki 21 z'ukwezi kwa karindwi, ibimenyetso bikaba bigaragaye ko yaba bigaragara ko kuri 16 niyo mpamvu dukeka ko yaba yarishwe. Gusa muri iki gitondo cyo kuri wa kane nibwo bari bikego ko bajya gushyingura uyu murambo wa nyakwigendera. Gusa bamwe bo mu bavandimwe be bavuze ko adashobora kuba yashyingurwa mu gihe ataramenyekana icyamuhitanye, maze bahitamo gufungirana uyu wari umufasha we, bavuga ko ariwe wishe inyuma y'uru rupfu rw'uyu muvandimwe wabo. Kuri ubu turi kubona Jean Marie yarapfuye mu manzaganya, apfa yishwe. Turabanza tumenye ngo ibyo turabishingira kuko batahuzaga n'umugore, amakimbirane, kandi tukaba dufite ibimenyetso bihagije, kandi bakaba baratandukanye, kandi bakaba barabanaga mu gipangu kimwe. Kandi ikindi kimenyetso kigaragara ni uko umwana yirutse kuri papa we, umugore yicaye mu gipangu ahari. Itangazo ryamugezeho ku itariki 21 arabimenya, ntiyadutangariza turi umuryango ko umugabo yapfuye. Icyo nicyo kibazo, yarapfuye yaratuyemo hano. Uyu uri gufunga ni musaza w'umugore, aragira ati kubwo dugufiteho ibimenyetso kandi ukaba waratanzwe yuko ari wowe waba ufite ikimenyetso cy'ukuntu umugabo yapfuye, bitubwire neza. Ntatangaze umugore twamufungiranye kubera yuko hari ibimenyetso tubona tutarabona bigaragaza vizave ko Papa Rusi yishwe n'inzoga. Arashaka ko dushyingura vuba vuba twihuse, kandi ibyo bintu bidashoboka ku muryango. Turakeka ko ari ibintu kuko bamubwiye ruswa niri kubonekamo, kuko niba baramubwiye ibisubizo ntabidutangarize, kigaragara ko ari ruswa iri kubonekamo. Inzego z'ibanze, inzego z'ubuyobozi twagiye tubwira n'ubundi z'umutekano hano mu mudugudu turi kumwe, iz'akagari ziri hano, twategereje izo za polisi na ribu ya Kagugu kuva mu gitondo twababuze. Impamvu rero ubona abaturage bari kwivoranta gutya, uwo mudamu ukekwamo kubigiramo uruhare yagiye ashyiramo imbaraga nyinshi ngo nyakwigendera ashyingurwe, umuryango utaramenya icyamwishe. Umuryango nawo uvuga ko utamushyingura utamenya ibimenyetso byamwishe. Iperereza ku rwacu ruhande ritangirwe bushyashya, kuko irindi ntituryizeye. Aho ugeze hose baravuga ibintu banyuranye, nta kiro cyo kwizera. Niba ngombwa iperereza ritangirwe bushyashya. Twahisemo kubigenza gute? Twahisemo kutajya gushyingura tutarabona ibisubizo. Ntabwo twamushyaho, ntabwo twamenya ikintu cyamwishe, nta nubwo twatuze, nta nubwo twamusanze ari mu
ari muri mu rugo mushyira ngo ntago ziri buze kubifata nko kwigaragambya ko abaturage babaye ntago zibifata nko kwigaragambya kuko nibatuzana ibimenyetso kuko umurambo warapimwe ukwezi kose umurambo uri kuri police se urumva utarapimwe twahisemo kumufungirana kugira ngo adatoroka ubundi yifuzaga icyura mubyeyi yifuzaga ko tumushyingura ko kanya police taradu ibimenyetso byuko yapfuye umuyobozi w'uyu mudugudu nawe yagize icyavuga kuri ibi byakozwe n'aba baturage ahubwo habaye gushyamirana kw'abagize imiryango mu buryo yashingurwa batabaje kumenya amakuru yuko rubanza uko yaba yarapfuye uburakari ni ukutumvikana ku bw'amakimbirane imiryango yombi yari isanganywe ari umugore n'umugabo bari basanzwe bafitanye amakimbirane none bakaba ariho bashingira ni mu gihe twarinze dukubuka muri aka gace twagerageje kuvugisha uyu wari umufasha wa Vianney ntibyadushobokera gusa n'inzego z'umutekano zikaba zahise ziza muri uru rugo Remy Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya Uyu mubyeyi nengwa na bagenzi be yitwa Jean Murekatete watawe umwana w'amezi atandatu witwa Urga umugabo bashakanye witwa Jean Ntibazi yaremye avuga ko uyu mugore batandukanye kubera amakimbirane bahuraga bagirana gusa ngo yaje gutungurwa no guhamagarwa n'abaturanyi bamubwira ko umwana w'umugore yamutaye ku muhanda mu masaha ashyira saa yine z'ijoro umugore ntabwo twari tubanye neza kubera nyine ijambo nahereho rya mbere yari indaya kuva mbere yageze rero na hano ibintu by'uburaya arabikomeza none habyongeraho kuba ari igisambo guhora nyiba buri munsi none nkabibwira ubuyobozi bw'ibanze buza gutekereza bavuga ati mu rwego rwo gutanga umutekano ntibazi ntiwamurebera ibintu wamuha bavuga ati ngiye ibyo akenera byose mu bimuhe ariko numve ko mfite umutekano na wawe ufite umwanzuro w'ubuyobozi bw'ibanze barabikora bamuhereza ibintu bamuha n'inzu kuko yavugaga ngo ashaka inzu inzu nakoreragamo hepfo nakodeshaga barayima ko nange mfite mu gihe cy'amezi agera nko kurana ngo atigende uba hangaha amezi nashira uyu ntibazeramye azagerageza kodeshereza umwana wiwe iyindi nzu ariko kubera ko yari afite gahunda kujya gushaka ngo Kigali amafaranga yari amaze kuyaterura yose ahita ko uburyo bwo kujugunya umwana nawe rwaturutse agafata umwana ajya mushutinya mu muhanda gutyo na makuru ashimangirwa n'ababyeyi baturanye n'ubu ntibaze yaremye ja gusaba n'ubu mubyeyi mugenzi wabo bavuga ko ibyo yakoze atari by'Imana y'u Rwanda bakabasaba leta ko yamukurikirana gahanwa giye kudushiduka dusanga uriya mugore yataye umwana ku muhanda yamusigiye abandi bana ntitwabimenya umwana bamuzanye nka saa yine z'ijoro bategereje nyina bamubusanye ntabwo bari babanye neza ku buryo umwe yari no kwica undi nyine barabatandukanye ntabwo umubyeyi akwiye guta umwana akwiye kunamba ku mwana we ntabwo ati kubabaza ntibikubabaze uyu mwana ugombe uzamugure ariko natangajwe cyane iyo numvishe ngo umwana yamutaye byarambabaje cyane niyo nkarebye ko ari kurira numva agahinda kanyishe mufashe njyewe ubwanjye namuhana njye nabona mwareba itegeko rihana rirengera umwana uwamutaye agahanwa kugira ngo natwe dusigaye bitubere intangarugero kwe guhanwa rwose byakoze ntabwo ari byo ikintu nabananga cyari gikwiye nagakwiye gukurikirana uriya mubyeyi wataye uriya mwana kibura nubwo bamumuha bakamumuha ariko bakamuha ibihano akamufata nyine ari no muri gereza akamurereramo niba adashoboye kurera uriya mwana ari mu giturage akamurerera muri gereza kuko yaradushebeje nk'ababyeyi reka ntago namuta aho umubyeyi yataye ingobyi nyine niho batora umwana yataye umuco yaradusebeje uyu Murekatete Jean uvugwaho guta umwana avuga ko icyamuteye guta umwana ari inkeke yahozwagaho nabo mu muryango wa Ntibazi yaremye ngo kuko bazaga nijoro bagahonda imiryango y'inzu ahita afata icyemezo abasigira umwana arigendera umugabo aranserereza ahandi numva ngiye no kwiyahura kugeza ubwo nyine bagezeho bampereza inzu yo kureramo umwana abayobozi banjyanyeyo arakinga aho bazana umugore batanye mu masezerano n'abana n'abashiki be bafata icyemezo cyo gufata inkoni baza ku muryango mbonye nta hantu mfite ho kurera umwana numva ngiye gusara nyine ndamusigira ariko iminsi mikeya birangira ngarutse naho ati ntabwo umwana wanjye mpageze umugabo ati nta mwana agomba kumpaho keretse ngiye mu rukiko ngo tukaburana agomba kumpereza umwana umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Anne-Marie Dukuzumuremyi avuga ko iki kibazo ntacyo bazi gusa akabasaba ababyeyi kunamba ku bana babo kugera ku munota wa nyuma
Uretse ko iyo kesi ntayo tuzi nabashije kugenzura no kubaza abayobozi b'umurenge nta kesi bambwiye ariko bibaye ari naho byabaye byaba bibabaje nk'uko wari ubivuzeho umubyeyi aguye hatorwa ingobyi umubyeyi akwiye kunamba ku mwana we kugeza ku munota wa nyuma ntabwo kuba watu umwana ari umuco nyarwanda rwose ababyeyi bagomba kwihangana bakarengera abana babo kugeza ku munota wa nyuma numva rero iyo kesi ntawe tuyizi ibaye ihari twanayikurikirana tugatanga ubujyanama bukenewe Akimana Ernest BTN TV kumuganza mu karere ka Rusizi.